Umva musore, reka kwiri gusezeranya umukobwa w'abandi ngo adahari ntiwabaho. Wajya he? Aramutse atariho wajya he? Ukirirwa washyuye umukobwa w'abandi mu mutwe ngo "Baby, I love you, I need you," ngo mbese ngo ubuzima utarimo ngo sinabushobora. Ese wibuka umubare w'abakobwa umaze kubibwira? Rekera kwirirwa ushuka abakobwa b'abandi, rekera gusezeranya abantu b'abandi amasezerano utazasohoza. Mu kanya ubibwiye Martina, ejo ubibwiye Suzana, ejo undi ubibwiye Nyiramariza, gusa urumva kandi nanone wibuke ko uko ubibasezeranya hari n'abandi birirwa babibabwira bagacaho, ejo bakaza bagacaho, nawe ukaza ugacaho. Rekera kwirirwa usezeranya abakobwa bandi ibintu nk'ibyo ngibyo. Tujye tureka kwirarira, tujye dukoresha ukuri. Mubwira uti: "Ndamutse nkubuze ntacyo byahungabanyaho, uko waje ni nako uzagenda, uko naje nanjye niko nzagenda." Reka kwirirwa umuha icyizere. N'igihe ubibwira umukobwa akakumvira ubusa, akaguseka, urumva kuko aba babimubwiye ni benshi bro. Rekera rero kuri kubabeshya ubashushanya, kuko uko ubibabwira baba bagusoma mu mutwe. Urumva vision tugezemo ntabwo ari kuri bubwire abakobwa ngo ayo magambo ariko kugira ngo umubwire ngo nkubuze napfa, byarutwa ugafata iya bitanu ukabimuhereza, utakira baby, jya kunywa agafanta. Icyo gihe azagukunda kurushaho kurusha uko wamubwira ngo nkubuze napfa. Mutandeba nabi, nihitiraga bagenzi banjye.